turabasuhuje mwese mukurikira ibiganiro byacu. Dr.Nsabi abari mu rumaga ndetse n'abamenya bari mu bahatanira ibihembo byateguwe na Minisiteri y'Urubyiruko ku bufatanye n'inzego zirimo Minisiteri y'Urubyiruko n'iterambere ry'ubuzima ndetse n'Inteko y'Umuco. Hagiye gutangwa ibihembo ku banyempano batandukanye. Ku makuru dukesha igihe, nuko iki gikorwa cyateguye mu rwego rwo kwizihiza umunsi mpuzamahanga w'ubusizi n'uw'ikinamico 2024 wateguwe bigizwemo uruhare n'urugaga rw'ubuhanzi nserukarubuga rwa Performing Art Federation. Gutanga ibi bihembo bizajyana n'iserukiramuco ryiswe Rwanda Performing Art Festival. Uretse Minisiteri y'Urubyiruko n'Iterambere ry'Ubuhanzi n'Inteko y'Umuco, iri serukiramuco ryateguwe bigizwe mu ruhare na Komisiyo y'Igihugu ikorana na UNESCO, Commission Nationale Rwandaise pour UNESCO, Akarere ka Huye ndetse n'Inama y'Igihugu y'Abahanzi. Kuwa 21 Werurwe hazaba igitaramo kizagaragaramo imbyino zigezweho n'ubusizi, byose bizakorwa n'inararibonye mu rugo hanze. Muri iki gitaramo rero hazatangwamo ibihembo mu byiciro bitandukanye by'abanyempano. Mu cy'abanyarwenya hatanyemo Dr.Nsabi Bamenya, Prof. Mbata Mitutu ndetse na Manu Uzwi muri Papa Sava. Mu cyiciro cy'abasizi b'abagabo harimo Tuyisenge Rumaga, Rugogera Sam, Nsengiyumva Sylvestre ndetse na Ira Batena. Muri iki cyiciro abahatanye mu bagore ni Kibasumba Komfu, Marayika Uwamahoro, Mediatrice Uwamahoro, Murekatete Claudine na Maniraguha Karine. Ababyina imbyino zigezweho bahatanye muri icyo cyiciro cy'abagore barimo Sadi Vibez Divine Uwase, Edivine Uwa, Shakira K, Mansi na Surfan Skane. Mu cyiciro cy'abakora ikinamico mu bagabo hahatanyemo Kwegera Yezu Evariste, Ben Ngandi, Tishime Jado Fils na Mukeshimana Musa. Usibye ibi bihembo bizatangwa, hazatangwa amahugurwa ku bijyanye n'uburenganzira ku mutungo mu by'ubwenge, gusura intebe y'abasizi ikiruri mu Karere ka Huye habaye intebe y'abasizi ya nyuma. Iri serukiramuco rero rizajya riba buri mwaka mu rwego rwo gushimira no guha agaciro ababaye indashyikirwa kandi bagize uruhare mu guteza imbere uruganda rw'ubuhanzi nserukira rubuga. Mu busanzwe umunsi mpuzamahanga w'ikinamico wizihizwa buri tariki ya 21 Werurwe buri mwaka, naho umunsi mpuzamahanga w'ubusizi ukaba tariki ya 28 Werurwe buri mwaka. Ariko abateguye iki gikorwa bahisemo kubihuriza hamwe bakabikorera hamwe bari no guhemba abitwaye neza mu mpano. Mwakoze rero kudukurikira, mwari kumwe nanjye Bikorimana Noel. Ciao ciao.